Muri APR ibintu ntabwo bimeze neza, muri APR ibintu ntabwo bimeze neza rwose, byagomeze kugorana nyuma yo gutsindwa na Al Hilal ibitego 2-0 mu mukino wari washize, ikaba yayanganyije na Bugesera ibitego 2-2. APR rwose ibintu byakomeje kugorana aho yanganyije na Bugesera. Ibintu byinshi cyane babishinje kuri Pierre, bavuga ngo Pierre ni umuswa. Ku mukino wa Al Hilal rero baza gushyiramo Adolphe. Adolphe nawe birangira bamutsinze. Urumva rero muri APR ikibazo kinini barimo barakigereka ku bazamu. Muri iyi video tugiye kuganira kuri byinshi kuri APR, tubaje kuba twarambura tumenye ngo APR se biri kugenda gute koko, ni abazamu bari kubitera cyangwa hari ikindi kibazo kindi kiri kuba. Mbere ko dutangira rero, mbanje kubasuhuza abakunzi ba Iwacu TV Show. Wowe kandi subscribe, nawe utarakanda subscribe, banza ukande subscribe, ubundi ujye ubasha gukurikirana ibiganiro byinshi cyane binyura kuri ino channel ariyo Iwacu TV Show. Mwa bantu mwe rero, mureke dutangire rwose tuganire kuri APR. Ubundi APR nyirizina yari imaze iminsi itsinda rwose, kandi ubona nta n'ikibazo gihari, kuko APR amakipe hano mu Rwanda afite abakinnyi beza cyane. Gusa ariko ni APR nubwo ifite abakinnyi beza, gusa ikintu nabasha kuba navuga, yari ifite umuzamu mwiza cyane Pierre, yasamaga neza, nta kibazo na kimwe cyari gihari. Ubwo rero Pierre mu mikino imaze gushira imaze iminsi atitwara neza, kuva kuri finale yabaye APR na Polisi, ubwo Polisi yazaga gukuramo APR kuri penalty. Pierre muri penalty ntabwo yitwaye neza mu buryo byagaragaye. Ubwo rero Pierre birakomeza. Pierre ubwo ku mukino wundi wakurikiyeho nabwo Pierre ntabwo yitwaye neza, nabwo byagaragaye nk'aho atitwaye neza. Ubwo ku mukino rero w'ejo bundi nabwo wabaye, Pierre ubwo bamuryaga ibitego 2-2, Pierre bikagaragara ko ahagarara nabi, ibintu nk'ibyo ngibyo. Abafana ba APR rero nta byo kwihangana, ntaki, nta byo kuvuga ngo APR yenda ngo yakinnye neza, Pierre amaze igihe akina neza, ibiki n'ibiki, ibyo ntabwo babyitagaho. Bahise bavuga ati: "Dukeneye umuzamu, turashaka umuzamu rwose." Pierre ngo ntakibereyemo. Gusa ariko ngewe ikintu nabasha kuba nabwira abafana ba APR, mujye muba abantu bakuru tu. Kuba umuzamu nyine agize akadevo k'imikino ingahe itarenze itatu, akaba akoze ibintu bitari byiza, ntabwo ari ngombwa nyine ngo muhite nawe mucire igikuba mubashe kuba mwamuvuga. Gusa ariko ni ngewe amakuru naba nabashe kuba nakura muri APR, ubundi nyine Pierre aho yamariye kuba yatsindwa iyi mikino ibiri nyine, iyi mikino ibiri, uyu mukino wa Bugesera akanganya, bakamurya ibitego bibiri, bakamutsinda ibitego bibiri, sorry, Pierre yarababaye, yararize, biramurenga cyane, biramubabaza. Gusa ariko abayobozi ba APR nta miyaga bakunda kugira. Ubu Pierre, ubu tuvugana, amakuru njye nabashe kuba nakurura neza, Pierre ubu ngubu bamwohereje mu Ntare. Pierre ubu ngubu ari mu Ntare rwose, niho yagiye, niho ari kwitoreza. Niho baba bamugize ngo agende ngo yitekerezeho, ngo utuntu ngo tw'udukode tumuri mu mutwe ngo tubanze tumushiremo, ngo n'utundi tubazo agiye afite twose tumushiremo, ngo abashe kuba yagaruka ameze neza. Ubwo rero amakuru ya Pierre, ubu yasubiye mu Ntare. Ubu umuzamu mukuru ubu ngubu uhari muri APR numva ari Adolphe, niwe uri gusama imikino. Gusa twagaruka kuri Adolphe nawe ku mukino wabaye umunsi w'ejo na Al Hilal. Adolphe ntabwo yitwaraga nk'umuzamu. Njye nabashe kuba nareba match, nari ndi kuri tele, ndi ku kibuga. Adolphe uburyo yasomaga imipira wabonaga ko ntiwamenya, bariraje ntirenze cyane, ukabona ayikuyemo. Yego undi gusa APR byo ikinnye umuzamu, nanjye nibwo nyikibona pe. APR ikinnye umuzamu, undi APR amahirwe ifite ni uko ifite abadefaseri beza, harimo aba Clement na ba Yunus. Nabo undi APR sha umva yaba ibirya ibitego muri shampiyona byinshi pe, kuko nyine urebye nka Adolphe ukuntu yasamaga utubaro, agira ute, wavugaga ati iyo hataza kuba n'ubundi abadefaseri bazima, APR ari kurya ibitego byinshi. Gusa ariko APR, abafana ba APR, nubwo umukino w'ejo batsinzwe, bo baravuga ati bari gupfana ku muzamu, ni ngo abazamu hari ikibazo. Gusa ariko Al Hilal baremeye ko Al Hilal barusha umupira. Gusa hari n'umufana umwe Nyiragasazi wa APR niwe yavuze ati ngo umusaza nyine perezida wacu ngo nabababarire, ngo Al Hilal ngo ayisubize iwabo, ngo kuko ngo iratwica. Al Hilal ni ikipe nyine iri kubereka icyerekezo cy'umupira, kuko ni ikipe iri mu makipe ahaha neza, ifite abakinnyi barenze cyane muri Afurika. Ubwo rero urumva kuyigeranya na APR nyine ni nko kuvuga ngo ni nko kuyigiraho tu, ni nko kuyigiraho. Ubwo rero muri APR ibintu ukuntu bimeze kuri Pierre, najya mbabwire Pierre niwe bunini nabo warunzanye hano kuri mikoro. Pierre ubu tuvugana, abantu babaza amakuru ye, kongera kumubona mu mikino vuba ya APR biragoranye, kuko APR yabashe kuba yamusubiza mu Ntare. Pierre ubu tuvugana ari mu Ntare, niho arimo aritoreza. Ubwo rero ushaka kumenya ibindi biganiro cyangwa izindi nkuru zizakurikiraho, ese Pierre yaragarutse ari muri APR, kanda subscribe tuzabone mu bindi biganiro byinshi bizagenda bikurikira, kuko iyi niyo channel yanyu, iyi niyo channel yanjye, iyi niyo channel izanyuraho ibintu byinshi cyane, ibiganiro, entertainment, amakuru agezweho, ibintu ibyo aribyo byose. Ndabakunda cyane, ciao ciao.